Habla icyubahiro mwami wacu, izina ryawe rishimye, izina ryawe rishyirwe hejuru. Turagusaba imbaraga z'ibihe kugira ngo imitima yacu Kristo n'ibyo bintu bikomeye byaje tugumane imbaraga z'umutima. Turakwinginze mwami wawe, imbaraga zawe zikomeye, kubaho kwawe gutangaje, umucyo utumurikire, ijambo ryawe ryereza amazi rimurikire ibirenge byacu. Komeza kubana natwe mwami, kandi turakubashye, izina ryawe rihimbazwe. Haleluya! Uri Imana y'amahoro, uri Imana itangaje, uri Imana yacu bwite, urakomeye Kristo. Imitima yacu iranezerewe, imitima yacu irishimye, kuko uri umwami wacu, kuko uri inshuti, uri umujyanama mwiza, uri Imana duhorana buri munsi. Urakwiriye Kristo we, utubereye mwiza. Haleluya! Bereye mwiza bakubaha, bereye mwiza bakwizera, bereye mwiza abagukurikira, ubereye mwiza wabacunguye. Izina ryawe rishimye, kandi izina ryawe rishyirwe hejuru. Izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, turakwakiriye Mwuka Wera, turakwakiriye Imana yacu. Izina ryawe rihimbazwe, izina ryawe rishyirwe hejuru. Uri umwami w'abami. Mwuka Wera manuka, Mwuka Wera ngwino, ngwino mu mitima y'abakumva, ngwino mu mitima y'abagukenera, ngwino mu mitima y'abakwizera. Mu izina rya Yesu Kristo, ngwino ugendagende, ngwino ukore, ngwino ugende, ngwino wigaragaze, ngwino mwami w'abami. Turakwifuza, turagukeneye, ubwami bwawe nibuse. Roho shana wabazono, roho sokotoro, uri umwami Imana ikomeye, uratangaje Kristo. Roho sokotoro, ayabaya zono, urakwiriye mwami Imana, uratangaje Kristo. Haleluya! Uri umucyo, uri umucyo, uri umucyo, uri umucyo, uri umucyo, uri umucyo, mwami w'abami, uri umunyembabazi. Izina ryawe rishimwe, kandi izina ryawe rishyirwe hejuru. Turagushimiye kandi turakubashye, mu izina rya Yesu turakoze, amen. Dukomere Imana amashyi menshi. Haleluya, haleluya. Reka turamburire Imana amaboko tuyihe icyubahiro. Haleluya. Twongere kandi turamburire Imana amaboko tuyihe icyubahiro. Haleluya. Imana ikomeye, Imana y'imbabazi, Imana y'umurava, Imana yacu, Imana itwitaho, Imana idakozwe isoni no gucungura umuntu. Twirambura amaboko tuyihe icyubahiro. Haleluya. Turacyayizera Imana imbabazi z'Imana, Imana urukundo rw'Imana, Imana kugira neza kwayo, Imana umuntu bwayo bumanuka, Imana baradahamanuka. Arasha akora imirimo n'ibitangaza, arasha yigaragaze, arasha akore, arasha azana ihumure. Imana igiye gutanga ihumure, Imana azana gukomeza imitima, Imana arasha inezeza uyizera. Haleluya! Icyo ni igihe cyo kugira ngo
Imana igiye kwita ku isengesho ryawe rya buri munsi. Ushobora kuba umaze igihe kinini cyane usenga, ariko rimwe na rimwe ntubone icyo wasengeye, ariko Data arimo aravugana n'ubuzima bwanjye. Komeza utegereze, ahari cyaba ari iki gihe, ahari yaba ari uyu munsi, ahari yaba yarabaye amatara, yaba ari iminota. Haleluya, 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 haleluya. Umugisha, ndagira ngo dufatanye umwanya utari munini kugira ngo tuganire ijambo ry'Imana. Imana isize ku mutima wanjye. Haleluya. Imana yabaye ijambo rivuga ngo gusenga kugeza ubonye icyo wasengeye. Bwana asifiwe. Gusenga kugeza ubonye icyo wasengeye. Birashoboka yuko umaze igihe cyane usenga, ariko Umwuka aravugana n'ubuzima bwawe. Birashoboka yuko uyu munsi umaze igihe kinini usenga, Data agiye kwita ku isengesho ryawe. Nyamuneka ntupfukamuke, ntuve aho wasengeraga utakira igisubizo cyawe. Haleluya. Kuko Imana igiye kwita ku isengesho ryawe. Utaza gupfukamuka, utaza kureba mu masengesho, utaza kurabirwa gusenga. Komeza watura isengesho, komeza uvuge cya kintu wabwiraga Imana ko igihe cyo kuza kw'Imana cyageze. Haleluya. Ugiye gusoma ijambo ry'Imana. Reka dusome Abami ba mbere igice 18 umurongo wa 40. Umurongo wa 40. Abami ba mbere igice 18 umurongo wa 40. Birashoboka ko ngiye kwisomera. Reka nisomere kugira ngo twihute. Umurongo wa 40. Abami ba mbere. Bibiliya iravuga ngo nuko Eliya arababwira ati nimufate abahanuzi ba Bali ntihasimbuke n'umwe. Barabafata, Eliya arabamanukana abagejeje ku kagezi i Kishoni abicirayo. Maze Eliya abwira Ahabu ati haguruka ufungure, kuko numva haje kugwa kw'imvura y'impangukano. Nuko Ahabu arazamuka ajya gufungura. Eliya nawe azamuka ajya ku mpinga y'umusozi w'i Karumeli, yicara hasi y'urukundo. Reka dusubiremo. Maze Eliya abwira Ahabu ati haguruka ufungure, kuko numva haza kugwa impangukano. Haleluya. Nuko Ahabu arazamuka ajya gufungura. Eliya nawe arazamuka ajya ku mpinga y'umusozi w'i Karumeli, yicara hasi yubika umutwe mu maguru. Haleluya. 43. Abwira umugaragu we ati zamuka witegereze ku nyanja. Arazamuka aritegereza, aragaruka aravuga ati ntacyo mbonye. Amubwira gusubirayo, agira 7:24. Ageze ubwa 7 aravuga ati dore mbonye igicu gito kingana n'ikiganza cy'umuntu kiva mu nyanja. Eliya aramubwira ati genda ubwira Ahabu uti tegura igare ryawe umanuke imvura itakubuza. Hashize umwanya muto ijuru ririhinduriza, ryuzura ibicu n'umuyaga, ntabwo imvura rukokoma. Nuko Ahabu yurira igare rye ajya i Yezereli. Komera Imana amashyi. Haleluya. Reka twongere dusome Daniyeli ibice 10
dusomere rimwe kugira ngo tuze kwihuta bari mu murongo wa kabiri. Muri iyo minsi yewe Daniyeli nari maze ibyumweru 3 ndira, nta mutsima naryaga nubwo ari mwiza, nta nyama cyangwa vino ntacyo nasamiraga, kandi sinihezuraga, kugeza aho ibyo byumweru uko ari 3 byose bishikiye. Ariko ku munsi wa 24, haleluya, umunsi wa 24 w'ukwezi kwa mbere, nari ndi ku nkombe y'uruzi runini rwitwa Hidokiyu. Nuko ntereye amaso mbona umugabo wambaye imyenda y'igitare, yari akenyeje izahabu nziza yacukuwe ufozi, kandi umubiri we wasaga na yasipi 7. Nanjye Daniyeli gusa wamubonye ibyo neretswe ibyo, ariko abantu bari kumwe ntibabibona, ahubwo bahize umushyitsi cyane, barahunga barihisha. Nuko sigara njyenyine, mbona ibyo byerekanwe bikomeye, sinasigarana intege, kuko ubwiza bwanjye bwahungurukiyemo ubuhore, ndatentebuka. Ariko numva ijwi ry'amagambo ye, haleluya, nkibyumva ngwa nubamye, ndarabirana nk'usinziriye. Nuko haza ukuboko kukoraho kurambyutsa, kupfukamisha amavi n'ibiganza, arambwira ati, yewe Daniyeli mugabo ukundwa cyane, umva amagambo ngiye kukubwira. Haguruka weme, kuko uyu munsi utumweho. Amaze kumbwira iryo jambo, ndahaguruka mpagarara negurwa. Dusome kuva 24, kuva ibice 24, nanone turahera ku murongo wa 4. Ibice 24 kuva turahera ku murongo nanone wa 4. Reka dusome ijambo ry'Imana. Biravuga ngo Mose yandika amagambo y'Uwiteka yose, azinduka kare, yubaka igicaniro hasi y'uwo musozi. Haleluya, haleluya, haleluya. Hanyuma n'igikingi cy'amabuye 12 ziganye umubare n'imiryango y'Abisirayeli uko ari 12, atuma abasore b'Abisirayeli. Dusome 12 bisimbuke, ariko waza kuyisomera kugira ngo bigufashe. Aravuga ngo Uwiteka abwira Mose ati, zamukuza undi ku musozi ugumeyo, nanjye nzaguha ibisate by'amabuye biriho amategeko n'ibyategetswe nandikiye kubigisha. Mose ahagurukana na Yosuwa umufasha we. Mose arazamuka ku musozi w'Imana, abwira abakuru ati, nimudutegereze hano mugeze aho tuzagarukira. Haleluya, aho muri, kandi Aroni na Huri murasigaranye, ushaka kuboburana abasange. Mose azamuka kuri uwo musozi, cya gicu kirawumurikira, ubwiza burarabagirana bw'Uwiteka buguma kuri uwo musozi wa Sinayi. Igicu kirabatwikira iminsi 6. Ku munsi wa 7 ahamagara Mose muri icyo gicu. Mu maso h'Abisirayeli ishusho y'ubwiza bw'Uwiteka yameraga nk'umuriro ukongora ku mutwe w'uwo musozi. Haleluya. Mose ari imbere y'icyo gicu, azamuka kuri uwo musozi, awumaraho iminsi 40 n'amajoro 40. Bagera Imana amashyi. Haleluya. Mose amagambo akomeye kandi menshi, ariko ndagira ngo tuganire kuri aya magambo mu minsi
Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Ila watu wa Mungu kwa imani tuwahe. Haleluya. Twende kandi. Haleluya, haleluya. Tumisabana baina. Na wanyana mo tulibishwa baraka kusheka. Kujya sisi huite tata kusubiza. Tuwaga ubita Elia. Elia muri mukote hakazibura. Imyaka itatu n'amezi atandatu. Haleluya. Arangije arahunga. Amaze guhunga ikindi haragarutse. Avugana na Ahabu. Aramubwira ngo nzanira abahanuzi baba. Nzanira abashera. Duhurire mu kibaya. Haleluya. Hano amaze guhamagara Imana ya Isiraheli. Imana yari imaze gutwika igitambo. Haleluya. Yari imaze gutwika igitambo n'umuriro. Kuko yababwiye Imana iri butwikishe umuriro uvuye mu ijuru ugatwika igitambo. Ubonye Imana twese iyo tuzakurikira. Iyo Mana tuzizera. Haleluya. Haleluya. Abapare barahamagara. Iyi nkuru yacu. Haleluya. Ngo bamaze guhamagara bahamagara ba yanakusi barice baguru. Haleluya. Bari Eliya igihe cya saa cyenda kigeze yabakuye n'ubwoba cyane Imana yasuraga abantu bayo. Haleluya. Ngo Eliya yubaka igicaniro agisanisha amabuye 12 bisobanura imiryango 12 ya Isiraheli. Haleluya. Narangije aracyubaka azana ikimasa kidafite inenge akibaza hejuru y'icyo gitambo. Haleluya. Amaze kukibaga ngo hamagara Uwiteka. Barasigiwe n'abagabo b'Uwiteka, Mana ya Isiraheli, Mana ya data. Haleluya, haleluya, haleluya. Abagabo b'Uwiteka, Mana ya Isiraheli, Mana ya Yakobo, Mana ya Aburahamu, Mana ya Isaka. Aravuga ngo usanga unyuma, ariko ndagukunda uyu munsi, uyu mugoroba, kugira ngo abantu bose bamuse bamenye Imana twizeye. Haleluya. Igihe kiragera arangije ngo umuriro uramanuka utwika igitambo. Komera Imana amashyi menshi. Haleluya. Ariko niba hari umuntu unyumva abera Imana icyubahiro, reka kwa Mungu. Haleluya. Abahanuzi b'Abahari, Eliya igitambo kigeze amaze kugitwika, yarangije arabafata bose ngo barabica yaza n'umusaguka. Arangije abwira Ahabu, aramubwira ngo ihute genda wirinde. Haleluya. Bari kubazamuka umusozi wagenda yicana. Arangije umutwe mu maguru bisobanura gusenga. Haleluya. aca bugufi asenga Imana yohereza umugaragu aramubwira ngo genda urebe ko hari ishobora. Haleluya. aragenda ku nshuro ya mbere ntacyo yabonye. aragaruka aramubwira ngo ntacyo abonye. Haleluya. aramubwira ngo subirayo bwa kabiri. umugaragu aragaruka aramubwira ngo ntacyo abonye. aramubwira ngo subirayo bwa gatatu. arongera asubirayo aramubwira ngo ntacyo abonye. aramubwira ngo subirayo bwa kane. asubirayo bwa kane aramubwira ngo ntacyo abonye. asubirayo bwa gatanu yagira ishobora. asubirayo bwa gatandatu yagira ishobora. ariko ku nshuro ya karindwi. Haleluya. Haleluya. umugaragu aragaruka. umugaragu aragaruka aramubwira ngo mbonye agacu gato karangana nk'ikiganza mbonye kazamuka mu nyanja. arangije kumubwira ayo magambo aramubwira ngo rero usanga haba hantu kumurira, usanga haba hantu kuciye. umubwire wirukange muri Bukeriya yahamagaye umuriro. ntabwo yigeze akukaba, ntabwo yigeze yicara, ntabwo yigeze umutwe mu maguru, ahubwo yahamagaye imbaraga z'Imana zimanura umuriro utwika
haleluya. Imana yamubera atagaza gato, ntabwo ari nayo gufata ibicu by'imvura ibibizi ijuru ryose, ariko impamvu Imana atari rwose yazana agacu gato yagira ngo yereke Eliya ko mu bitoya hashobora kuba binini, ko mu bintu bitoya haba umugisha wagutse, ko mu bintu bisa n'ibitagaragara hashobora kuba bigaragara. Haleluya. Yamwereka atagaza gatoya. Imana yari yariwe gufata ibicu ibyuzuza ikirere. Haleluya. Ariko yafashe akagaza gato ko kava mu nyanja, isobanura amazi yari ahari. Imana igiye kumushingura. Haleluya. Umaze igihe ufite umwuma, umaze igihe usenga ntusubizwe, ariko niba ndaganira n'ubuzima bwawe, komeza usenge, komeza usenge, komeza wegere, komeza uvugane n'Imana kugeza igihe uzasubirizwa, kuko igihe cyo kumushingura cy'Imana kirageze. Haleluya. Barazifiwe. Hari igihe abantu umuntu asenga ku nshuro ya mbere ntasubizwe, agatekereza ko Imana yamwibagiwe. Hari igihe umuntu asenga ku nshuro ya kabiri ntasubizwe, agatekereza ko Imana itamwumva. Haleluya. Ariko ndatangariza ubuzima bwawe, nubwo umaze igihe usenga warangiza ntusubizwe, ariko niba ndagutangariza komeza uvuge ku mavi, wiba ku mavi utazasubizwa. Eliya nawe yageze hano ku musozi. Haleluya. yaguye ku musozi, ntabwo yari yageze yunamuka, yakomeje yubitse umutwe mu maguru kugeza umugaragu amubwiye ngo mbonye agacu gato. Haleluya. Eliya yamenye Imana ikoze, ahubwo Imana iteze akagaza gato ishobora gutubura imvura ikaba mu gihugu hose. Haleluya. Hanyuma imvura igiye kugwa, isengesho ryawe ryagushingura. Haleluya. Haleluya. Umaze igihe usenga amasengesho ntarafatika, wasenga y'ibi uyava gusubira mu yana, dore niba nasubiza intege mu buzima bwawe, niba nakubwira ngo komeza usenge, oya widanirwa. Haleluya. ahari isengesho risigara, umunsi usigaye wa nyuma niwo watuma Imana ikora. hari ikiganza gito Imana igiye kuzana, kandi icyo kiganza kiragushingura. Dore Imana icyubahiro. Haleluya. Dore Imana icyubahiro kandi haleluya. Nagira ngo mbwire, Eliya yari umuhanuzi mukuru, ariko hari umuhanuzi muto witwaga Obadiya. Haleluya. Obadiya yasigaye kwa Ahabu. Eliya amaze guteza amakuru mu gihugu hose, we yarahubatse. Haleluya. aragenda ajya kuba umupfakazi, ariko Obadiya yaguye ku mwana. Ndagira ngo mbwire, Obadiya yazindukaga ajya gushaka ubwatsi
haleluya. Imana igushimura ku buzima bwawe, hanyuma Obadiya yorohewe. Haleluya. Imana igushimura kugira ngo Obadiya abone amahoro. Haleluya. Anasifiwe, anasifiwe. Eliya ahamagara umuriro uve mu ijuru, nta gihe byamutwaye. Yesu ashimwe cyane. Igihe cyateye nicyo gusana igice, nicyo kubaka igice, ariko ahamagara Imana mu ijuru, Imana ibarura. Haleluya. Ariko igihe cyo kumushimu byamusabye gupfukama iminsi 7 adapfukamuka, adakura umutwe mu maguru. Byamusabye kunama paka kurangiza iminsi 7. Haleluya. Bivuga ngo gusengera imvura yavuga umugisha, imvura yavuga amahirwe. Iki kintu cyose cyazana umumaro kuri wowe n'abazakubona n'abakubana, rimwe na rimwe ntabwo bisengera umunsi umwe, ahubwo birasaba ko ariko buzima. Haleluya, haleluya. Eliya inshuro ya mbere ntabwo yashubijwe, inshuro ya kabiri ntabwo yashubijwe, inshuro ya gatatu izuba riracyakomeza kuva, inshuro ya kane izuba riracyakaze. Haleluya. Ariko ku nshuro ya karindwi umugaragu asubiyeyo. Ntabwo umugaragu we yagendaga yitotomba kuko yamubwiraga ibidashoboka. Haleluya, haleluya, haleluya. Umugaragu yagendaga yitonganya avuga ati ariko baranduhiriza iki? Wongeye ku nshuro ya gatanu imvura ko nayo k'izuba ni ryinshi, ubaranduhiriza iki? Ariko Eliya yari azi Imana akorana nayo, yari azi ko ari Imana yumva, yari azi ko ari Imana isubiza. Nubwo itashubije uyu munsi, ariko ifite imbaraga zayo. Nubwo kwa kabiri itashubije, ariko aracyafite icyizere. Nubwo ku munsi wa gatatu atashubije, ariko aracyafite icyizere. Haleluya. Aracyafite icyizere. Barasigiwe. Birashoboka rero, baraseze inshuti. Birashoboka ko bazamutse umusozi, birashoboka ko abantu bagusengera, birashoboka ko bakora inshuti n'abavandimwe bagufasha gusenga, ariko ukomeza ubona ishinganyirwa, ukomeza ubona ntambura. Ndagira ngo ubwire n'igihe kiraje, ukomeza ushenge, wimba aho usengeraga, oya wibirambirwa, oya wibiruha. Haleluya. Wibiruha rwose, oya wipfukamuka, oya witaha. Komeza ushenge, komeza wature rya sengesho, komeza uvuge. Haleluya. Komeza wature, komeza uvuge. Igihe kirageze ngo ku munsi wa kane Imana y'isengesho ryawe, komera Imana amashyi. Haleluya, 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 haleluya. Yesu ashimwe cyane. Ndumva tubonye Imana rero iratwibutsa gukomeza gushinga mpaka tubona icyo twayisaba. Wirambirwa ku munsi wa mbere, wirambirwa ku munsi wa kabiri, wirambirwa ku kwezi kumwe. Birashobora gusenza amezi abiri, birashobora gusenza umwaka, birashobora gusenza imyaka myinshi, ariko ijambo ry'Imana riratubwira ngo Eliya yarakomeje aricara, yarakomeje yicara kuri uwo musozi, ntabwo yigeze amanukayo, ntabwo yigeze afungura. Mu magambo twasomye ntabwo tubona tuba umugaragu we ngamubwira ngo genda uzanire icyo kurya. Eliya yari akeneye n'imvura. Haleluya. Yari akeneye imvura akigwa, kandi imvura yari akeneye ntabwo yari yo wenyine, yari akeneye imvura igwa mu gihugu kugira ngo ubwatsi bumere, yari akeneye imvura igwa mu gihugu kugira ngo amazi aboneke, abantu babone ihumure. Haleluya. Iki gihe barakomeza arasenga kugeza igihe yaboneye imvura. Barasigiwe. Haleluya. Ndagira ngo ubwire, iyo usenga ntabwo igisubizo cyawe cyiza ari kimwe, ntabwo cyiza ari cya kindi wasengeraga gusa. Birashoboka ko wasenga imvura ikagwa, ariko ndagira ngo ubwire Eliya yahabonye n'imbaraga ngo arirukanka. Haleluya. yahakuye imbaraga zidasanzwe, yahakuye imbaraga zo kwiruka ngo asiga ifarashi yaha. Nubwo ahabwe yamutanze kugenda, kandi ahabwe yarafite igare, Eliya yagendaga n'amaguru, ariko muri ya masengesho, muri kwa gusubizwa kwimura. Haleluya. Muri kwa kubona igicu yahakuye n'imbaraga. Eliya ariruka ahandi imbere, amutangayo ahantu hagera imvura yenda kumunyagira, ariko Eliya yari yahageze kare. Haleluya. Ukwegera Imana harimo kumushimura, Imana ikamuhumurisha, ariko harimo
icumi. Hano Danieli nawe ngo yasenze Imana, Imana icyubahiro haleluya. Ubwo we yasenze iminsi 21 ariyo byumweru bitatu, ubwo yizera Imana yari akeneye kumenya ubusobanuro bw'ibyo yeretswe. Yari yareretswe ibintu byinshi ariko abimenya ubusobanuro, aho icyo bivuga yatekereza akumva bimuteye ubwoba, ariko nta busobanuro bwabyo afite. Basenga ibyumweru bitatu, mu cyumweru cya mbere ntabwo Imana yaje, ntabwo yigeze yumva ijwi, amaso ye ntacyo yabona. Ku munsi w'icyumweru cya kabiri ngo nabwo ntacyo yabona. Ku cyumweru cya gatatu iminsi 21 yari yihaye gusenga irarangira, ariko ntacyo abonye. Ariko batubwiye ko ku munsi wa 24 haleluya bagiye kurebesha amaso, ndabona umugabo wambaye imyenda y'igitare, haleluya, ndamubona yicaye iruhande rw'amazi. Ngo arangije uwo mugabo ngo Danieli amubonye ngo agira ubwoba bwinshi, bareka bari bari kumwe nawe ugataka abantu bari bari kumwe na Eliya ntacyo babonye. Haleluya, bivuga ngo kwegera Imana ugakomeza ukayisenga, hari ibireba, hari ibihishurirwa, harimo kwereka Imana. Nubwo uyu mugabo yaje azana ibisubizo bya Danieli, ariko Danieli yakwihishurirwa. Biravuga ngo agiye kubona akabona ngo abibona mwiyerekwa, haleluya, ngo abona ubwiza buraje, ubwo bwiza buramufata, haleluya, ngo arapfukama, ngo arakubita n'ibiganza hasi, ngo ariko bari kumwe bose bumvise kurabagirana, babonye kurabagirana kuje, izuba ryaravuye rirabarasira riza mu muco, ngo rikubita hasi mubanye, ariko uko baguye ntacyo babonye. Ariko Danieli asenga agira iyerekwa, ngo abona umugabo wambaye ibitare, haleluya, ndakugishurirwa, barangije kuvugana nawe, haleluya. Urumva fashe Imana icyubahiro, haleluya, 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 haleluya. Danieli aramubona, ngabona umugabo wambaye igitare, Yesu ashimwe cyane, ngo akenyeje izahabu, ngavugana nawe, ngaramubwira ngo Danieli mugabo kumva gusenga kwawe kumviswe, ngo ni wowe umanuye nzanye ibisubizo byawe. Se papa Mungu, haleluya. Ariko ababonye ryari umunsi wa 24, Yesu ashimwe, kandi yatangiye gusenga ryari mu cyumweru cya mbere. Danieli yihaye ibyumweru bitatu, ariko birangira ntacyo abonye, nawe ngo ntiyavaho, haleluya. Nubwo igihe yihaye kirangiye, ariko Danieli igihe yihaye cyari cyarangiye, ariko yongeraho iminsi, kuko 21 yari irangiye ntiyabona ibisubizo, haleluya. Ngarakomeza yicara kugeza ubwo yaboneye marayika, haleluya. Ngabona umugabo umuzaniye igisubizo. Twasomye nanone mu kuva barasikiwe. Ndagira ngo mvugane n'umutima wawe, ndagira ngo ubwire ngo komeza usenge kugeza icyo wasengeye cyose, haleluya. Wiva mu masengesho, wirambirwa gutuka Imana, warasengesheje n'ibyo, wazamutse umusozi, mu mwanya wo gukora icyo wasengeye ubona ibikomeye kubiruta. Ariko ndagira ngo ubwire, kuguma imbere y'Imana hari ukurabagirana, kuguma imbere y'Imana hari wambara ubundi bwiza, kuguma imbere y'Imana ubundi hishurirwa, kuguma imbere y'Imana uhabwa ubwenge butandukanye, kuguma imbere y'Imana hari ubundi bwiza wambara, kuguma imbere y'Imana bizana kurabagirana, haleluya. Kuguma imbere y'Imana bizana ibisubizo washakaga. Eliya yashakaga imvura, Danieli yakeneraga ijambo, nta magambo yashakaga ajyanye n'iyerekwa rye, ariko ngo Danieli abona umugabo amuzanira icyo yashakaga. Aramubwira ngo Danieli ndamukumva, ahabahisha ibiciro, haleluya. Bivuga ngo kwegera Imana harimo kwezwa,
iyo icyo ukunda kubamo, icyo ukunda guha umwanya, ni nako intekerezo zawe zingana. Haleluya. Isanga icyo ukora. Yesu ashimwe cyane. Ngo ariko Mose arazamuka, ngo aragenda ku musozi ajyana na Yosuwa. Haleluya. Yosuwa yajyanye na Mose, ngo batindayo barasikiwe. Ariko bamaze gutindayo, uko bagiye batindayo, ngo haje igicu. Haleluya. Gukira ngo gitwikira umusozi bari bariho. Haleluya. Igicu kibatwikira ubuzima bwabo, bo ntibagaragara. Yagira ngo mbwire, gutinda ku musozi w'Imana habamo igicu. Igicu kiraguhisha, kiguhisha ibigushaka, hari ibiguhiga, ariko kurushaho gutindana n'Imana niko Uwiteka aguciye, niko ubwami bw'Imana busa, niko Data kubera urumuri, niko ugenda kugenda imbere, niko agenda asenya ibikuri imbere, niko agenda arituma ibihome. Uko urushaho kubana n'Imana niko Data arushaho kurimbura. Haleluya. Mose agatinda ku musozi, ariko hasi igicu cyo kurabagirana kuko kigota umusozi. Kubana n'Imana, gutindana n'Imana. Yesu ashimwe cyane. Gutindana n'Imana harimo kurabagirana, harimo kuza igicu, icyo gicu kikabota ubuzima bwawe. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Yesu ashimwe. Hari umugabo muri Yesaya ibice 38 bita Hezekiya, uhereye ku murongo wa 2 no mu bami wakusangayo mu ngoma arimo. Ariko reka turebe muri Yesaya 38 umurongo wa 2, aratubwira ngo igihe kimwe Hezekiya ngo yaje kurwara indwara. Hezekiya yari umwami w'Abisirayeli. Haleluya. Wari kuza kurwara indwara, ngo araryamahera hasi, ananirwa kubyuka. Haleluya. Ntiyabyuka. Hezekiya abaho mu buzima bubabaje, umubiri uramurya, umubiri uramubabaza. Ngo ariko igihe kimwe Imana isanga Yesaya iramubwira ngo genda uvugane na Nehemiya, umubwire kumva aya magambo. Iyeze tunganya iby'inzu yawe, amafaranga wakoresha kuyaraga, amasambu wari ufite ushaka kuyaha, amazu wubatse ushaka kuyaha, kuko utazigera ubyuka aha, ahubwo Uwiteka nawe umubwire ngo ugiye gupfa. Haleluya. Igihe kigeze ngo Yesaya amaze kumuhanurira ayo magambo arigendera. Agira gute? Arigendera. Ngo ariko Hezekiya akimara kumva ayo magambo, yumva ni amagambo, yumva agiye gupfa, yumva ntazabaho, yumva ibyo yakoreye, yumva ubuzima bwe ntazongera gutekereza, ntazongera kuvuga. Haleluya. Ngo arahindukira areba kure, ngo yibutse Imana. Haleluya. Abwira Imana ngo Mana, urabizi kuzimu nta migabo n'imigambi, kuzimu sizahakurabiriza, kuzimu sizahakuvugira. Haleluya. Abwira Imana ngo wibuke igihe nagendeye imbere yawe, wibuke ko hari igihe nagendeye imbere y'abatunganye, wibuke ko hari igihe watumye ndasohoza. Haleluya. None uyu munsi umbabarire ugeze. Haleluya. Hezekiya ngo arahindukira areba kure. Yesu ashimwe cyane. Areba kure asenga Uwiteka, yibutse Uwiteka igihe yagendanaga nawe, yibutse Uwiteka amagambo yavuze, yibuka Uwiteka igihe bagendanaga. Abwira Uwiteka ngo nigeze ngenda nkiranuka, nigeze ngenda gushima, nigeze gukora ibyiza. Ibyo ngibyo ubyibuke, wirengagize ibibi cyane, hanyuma ugendane n'ibyiza. Ngo Hezekiya arakomeza arasenga. Haleluya. Ngo marayika arongera asanga Yesaya, ahurira nawe mu nzira. Yesaya ataragera iwabo. Haleluya. Iyo ukomeza kwatura icyo ushaka ku Mana, bisohoza Imana igushubije. Guhindukira kwa Hezekiya bivuze kwihana, bivuze guhindukira ukareka ibyo watekerezaga, ukareka ibibi wakoraga. Haleluya. Bivuze ngo arahindukira, akimara guhindukira, akivugana n'Imana, agisenga Imana, ngo
kugeza igihe izagusubiza. Yesu ashimwe cyane. Imana irahari ikumve kandi izagusubiza. Yesu ashimwe cyane. Igihe Herodi ngo yishe Yohana, amaze kwica Yohana ngo yiyongeza na Petero. Haleluya. Ngo aramufunga, ariko kubera ko isabato, igihe cy'isabato cyari kigeze, ngaravuga reka tumugumisha aha, tuzamwica ejo uwa mbere w'iminsi 7, isabato irangiye. Nawe ufite ngo ariko baba ab'inshuti zo kwa Petero, uwitwa Mariya na ba Mariko, haleluya, ngo bari bifungiranye mu nzu kwa Mariya, ngo barimo basenga Imana, ngo bahamagara Imana bashaka Petero. Baravuga ngo Yohana turamubuze, Yohana baramwishe, ariko ushaka ni Petero, ntabwo dushaka ngo Yohana apfe na Petero tumubure, ngo yinginga Imana. Haleluya. Ariko bigeze mu gicuku, Imana y'isengesho y'abarimo gusengera kwa Mariya, Imana iramwumva. Haleluya. Irangije ifata inzugi irazikingura, ifata iminyururu iyica ku maboko, ifata imigozi yari yamuziritse irayibohora, irangije ibwira Petero ngo byuka Petero, amara inkweto za umukenyero urena wawe, nurangiza ukurikire. Petero arakurikira. Haleluya. Kandi kamera mworozaga ngo aragenda ngo agera mu nzu kwa Mariya, arakomanga. Sifa kwa Mungu. Haleluya. Ngo arakomanga, ngo ari n'umuja wita Roda, ngo araza arunguruka, ngo yumva ijwi rya Petero. Haleluya. Ariko kwa Mariya abantu barakinginga, bariringa kugeza ubwo Petero ashe. Haleluya. Roda arababwira ngo nimureke amasengesho kuko numvise ijwi rya Petero. Haleluya. Ngo barahakana. Kubera igihe umaze n'ibyo utinya, hari Imana isubiza ukumva yuko bitaha. Aturage runangariza ubuzima bwawe. Haleluya. Imana irumva, Imana irakora kandi itega gukorana nawe. Haleluya. Hari abantu bari kwa Mariya bahasengera, hari n'abandi basengera ku yindi midugudu. Yesu ashimwe. Ngo Petero arakomeza arakomanga. Haleluya. Kugeza ubwo babaye babonye, arababwira ngo nafunguwe, nimukomeze amushimire Imana. Reka njye kubwira abandi bakiri mu masengesho, ndagira ngo wirekura gusenga utari wabona icyo wasengeraga. Petero yarawe nta kibazo yumvaga ari bupfe, kuko bari bamubwiye ko bari busohore. Haleluya. Ku wa mbere w'iminsi 7 nibwo Petero yagombaga gupfa, kandi mugenzi bari bamwisha reba, nawe bari bamuresheje abasirikare 16, bose bari bajyanyemo bafite imbunda. Haleluya. Turashimira Kristo. Iyi Imana yumvise isengesho, ari isengesho rica iminyururu, ari isengesho risizika, Imana ikagutabara. Abaguhigaga bahari ariko bakabura umuryango basohokeyemo, Imana igenda igahindura dosiye, Imana igenda ikaguragura imigani y'icakura. Haleluya. Akagamane isengesho rigakuraho urupfu, isengesho rigakuraho Imana iyusera, Imana igushingura. Igihe gikora mu bihe bitandukanye, kwa Petero Imana yagukuye muri gereza. Haleluya. Kwa Hezekiya Imana igukura mu rupfu. Haleluya. Kwa Eliya Imana igushingura. Yarasigiwe kwa Danieli arahishuriwe, abona icyo yashakaga. Ntukareke gusenga kugeza Imana igushubije. Yesu ashimwe cyane. Birashoboka ko umunsi wa mbere wasenze uragasigiwe. Haleluya. Ku munsi wa kabiri nabwo ugasenga, ku munsi wa gatatu isi nabwo ugasenga, ku mwaka wa mbere ugasenga. Itanu irashize usenga ntacyo ubona, ihangane ukomeze usenge, ahari igisubizo cyawe cyaba cyinshi. Haleluya. Barasigiwe. Reka duhe Imana yacu icyubahiro, icyubahiro cy'Imana ihora yunguye isenga. Barasigiwe. Mureke dukomeze dusenge. Satani yikongorera akubwira ko Imana ntikumva. Hari igihe Imana itinda gusubiza ariko gupangira uburyo izabigenza. Haleluya. Eliya yabonye akaganza gatoya ariko kagushingura mu gihugu. Barasigiwe. Haleluya. Haleluya. Imana rero irahari, irumva, irakora kandi izakurwanirira. Imana yo mu ijoro
ibamugisha navuga ngo dusenge kandi twe kurambirwa twongere dusenge tugeze Imana ishubije isengesho ryawe Imana ibamugisha. Amen.